wa kane tariki 16 z'ukwa munani 2018 muri kumwe nanjye Esperance Mukashema. Umutumire wacu ni Sylvestre Nsengiyumva. Sylvestre Nsengiyumva ikaze muri studio Radio Umwe. Ndagushuhuje kandi ndagira ngo nkwifurize ikiganiro cyiza. Ndagira ngo usuhuza abakunzi ba Radio Umwe n'abanyarwanda batwumva. Ndagusuhuza madame, urakoze kongera kunumira muri iki kiganiro. Hanyuma ndashimira kandi n'abasuhuza abo mukorana. Nongere mbashimire akazi keza mukora, n'uruhare runini mbona kazagira muri revolution nyarwanda. Hanyuma nsuze n'abazumvira radio yanyu. Murakoze cyane. Abanyarwandakazi mbanje kubasuhuza, mbifuriza mwese uko abadukurikira ikiganiro cyiza. Ubushize twaganiriye n'umuvandimwe Sylvestre Nsengiyumva kuri birebana n'ibitero bimaze iminsi bigabwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Yadusobanuriye ku nyandiko yanditswe na Colette Blackman muri kinyamakuru Soir cyandikirwa mu Bubiligi. Ubu rero nagira ngo dukomereze kuri icyo kiganiro, ariko hari ikibazo nagira ngo mbanze mubaze. Sylvestre, uri mu gihugu cy'Ububiligi, nawe warahunze, uzi yuko hari amashyaka menshi, hari za societe civile, ibi byose byitwa ko birwanya ubutegetsi bwa Kigali. Bati ibiganiro birananirana, Kagame yanga kuganira n'abamurwanya, ahubwo akavuga ati nzabarasa. Niyo message atanga. None igihe ibyo byose bimaze bibaye, umwana namwita umwana kuko inkurikije imyaka y'ubukure ni umwana, Kariti Sankara yafashe ya mbere, aravuga ati njyewe ntabwo ngiye nabyemera, ati nemeye guhaguruka n'abagenzi banjye tukajya kubohora igihugu. Ariko muri urwo rugendo yatangiye hari benshi bamurwanya, uko tubibona ku mbuga nkoranyambaga, mu binyamakuru, mu audio, ugasanga abantu bitwa ko ari abo muri opposition barimo baramujomba ikwasi. None ibyo bintu ubibona ute, yuko umuntu wo muri opposition ahaguruka akavuga ati leta yanze ko tuvugana, none njyewe ibyo ntabwo nabyemera, nemeye gufata intwaro, koko kumurwanya nibyo urabibona ute Sylvestre Nsengiyumva? Urakoze. Icyo kibazo umbaje ntabwo nari ko ari kiri buhereho, ariko ntabwo nari ko uri bukibaze. Numva ko wenda turigiye gusubiza ibibazo bimwe na bimwe byabajijwe n'abantu kuri cya kiganiro cy'ubushize, cyo ko wenda turi bubigereho, ariko reka ngisubize ku kibajije. Iri n'amahire kuko mfite nari maze iminsi mu mutwe wanjye harimo agatekerezo ko gukora ikiganiro kuri ya site yanjye yitwa Kagaho Kanyarwanda. Icyo kiganiro nari kuzacyita umusoto wa revolution. None ubwo ubimbajije kandi nkaba nkunda akazi ukora ka revolution, reka niguciremo muri make an exclusivity kwa. Ngiye kwintroduce kugira ngo umusoto cyari cyo, kuko wenda ushobora kuba utabizi cyangwa abatwumva ngo batabizi. Umusoto wabaga iruhande. Voilà, ngiye kubibwira abatabizi. Kera ngiye nize hariya nyine muri university iruhande. Donc yari university imwe y'u Rwanda icyo gihe niyo yari iriho. Uzi ko ngo hari ama university nka 100 ari university imwe, ikaba yari na university en fait nakwita elitiste, uvuga ko higagamo abantu bake cyane.
donc higagamo abanyeshuri bake kandi batabyigana mbese nk'ubu ngubu kandi ikaba ari universite ikize cyane. Ndashaka kuvuga uko nayibonaga yari mbese n'ibyo abantu bakwita elephant blanc muri sociologie, muri socio-economie. Ni ukuvuga mbese ikintu kiri aho ubona kiri hejuru y'urwego rwa ekonomi igihugu kiriho. Ni ukuvuga ngo niveau de vie yo muri universite yari hejuru y'igihugu muri rusange, kubera ko yari universite yafashwaga n'igihugu cya Canada. Igihugu cya Canada cyari cyarazanye ibintu by'ifaranga kimena aho ngaho. Noneho abanyeshuri twari dufite bourse nini cyane, donc argent de poche, tukaba twarabaga tutuye ahantu heza hari comfort aho twaryamaga, tukaba twararyaga neza, hari restaurant universitaire nziza, imikino, hari gymnase, hari auditorium, hari ibintu byinshi mbese. Noneho hakiyongeraho yuko iruhande aho ngaho hari akantu ka microclimat keza, donc kubera ishyamba, hari ishyamba bahateye ryitwa arboretum, hakaba n'irindi rikikiye uwo musozi rigana kuri Kabutare, ku buryo ayo mashyamba yombi yatumaga abantu haba climat agréable, heza cyane. Sinigeze mbona iruhande hashyushye cyangwa hakonje, donc c'était bien. Uruhande hari paradis. Noneho ibyo byose biza kudetermina ikintu kimeze nk'umuco mushya w'iruhande, cyo nakwita imisukurite y'uruhande y'umurengwe. Donc hari ikintu kimeze nk'umurengwe mu banyeshuri. Noneho iyo sukurite yitwaga ubusalo, umuco w'iruhande bitaga ubusalo. Donc rero ubusalo bwari iki? Ubusalo bwari ibintu by'imyitwarire y'abanyeshuri biga muri universite, cyane cyane ab'abahungu kuko abakobwa bari na bake, nk'ibintu by'mbese byo kwipfayonza, mbese ibintu byo kwitwara nabi, kudasokoza, no gukaraba bari batarakarabaga, ko mbese kwambara nabi, ibintu byo guhasora abakobwa bigagaho bake, kwirirwa babahamagara babaderanja, ibintu byo gusinda cyane, ibintu byo kujya gusambana mu ndaya zatumba, ibintu nk'ibyo mbese ari ikintu cy'umurengwe cyitwaga ubusalo. Ndetse uwo muco w'ubusalo ukaba ari wo wari valorize kuri university, niwo wahabwaga agaciro. Iyo wabaga uri umunyeshuri mbese witwara neza, wambara neza, usokoza, uri umuntu normal, babyitaga ngo idog, bakwitaga imbwa, witwaga imbwa, agent, ibintu nk'ibyo mbese bakanaguharusora, uretse ko ntibagukubitaga ngo baguharusoraga ku buryo wumva ubayeho nabi. Uyu rero ibyo bintu by'ubusalo byari bifite aho ngaho, niho nyine nza kugera ku musoto. Hari ikintu kimeze nk'urubuga, hari nk'ikintu cya une plateforme d'expression orale y'ubusalo. Donc ahantu abasalo bahuriraga cyane cyane bavuye kurya barenzwe cyangwa bahaza inzoga, noneho bakaganira, bakadekona, bakavuga amateshwa, ibyo bitaga umusoto. Urumva kuri uwo musoto mbese byasaga n'ibujijwe kuba havugirwa ikintu kiri seri. Byaga ukuvuga abagore basambanije, kuntu yakoze kuyaderanje abakobwa, ibintu ibyo. Donc n'abantu barimo barangira za lisansi bajya ku musoto, abantu bagomba kuba bazaba ministre ejo, bazaba directeur general, bazaba iki, ariko
bakirinda kuba bavuga ibintu seriye nk'uko bikorwa mu zindi za universite ngo baganire nko kuri za problematike z'igihugu etc. noneho rero aho niho ndangiriza iyi témoignage rimwe nari ndi kuri uwo musoto mpanyuze donc nanjye nari umusara ariko utakabije ko banyitaga ijete ubundi nkaba umusara kugira ngo ko kuba ijete hariya byari ubuzima bwari bugoye noneho nkajya ku musoto rimwe turi ku musoto haza guca umuntu yari umugabo mukuru wari waje kwiga kuze afite imyaka 38 40 icyo gihe twamwitaga umusaza ariko yitwaga Vincent hanyuze turamwita ari Vincent Ngwimana ku musoto okay araza aho tujya turadekona kuvuga ubusa ageze aho Vincent aratureba abata ariko ati ayi kintu ushobora kubabaza tuti atubu mujya mumenya ko ku misozi aho abaturage batuye mu gihugu cyose mu bukene bwabo n'ibintu nk'ibyo baba bazi ko ari mwe batezeho amakiriro ariko Vincent avuga gutya twese turareba naho gato bita bipasa ariko ndibuka ubwo nahise impava ubwo rero twakoraga na sieste kuri murengwe tutajya kuryama ariko ako kantu kanjya mu bwonko ku buryo mu bintu byatumye nyuma njye muri politiki ako kantu karanyifurashe cyane kugira ngo njye muri politiki voilà donc iyo yari introduction y'iki kiganiro nita umusoto wa revolution gusubiza ikibazo warumbaje afite mbona ubundi muri iyi minsi muri iyi myaka ishize abantu bose bashaka yuko ubutegetsi bwo mu Rwanda buvaho donc abo nakwita aba revolutionnaire ubundi twari twarasakiwe urumva rwose afite onegate turi gate kuko muri myaka yashize nubwo bwose buriya butegetsi buremeye kurusha n'ubwa Korea du Nord twagiye tubona havutse intwari urumva abantu bakiri bato koza uvuga Sankara ariko si we wenyine uyu ni ugezweho habaye umuntu w'umudamu witwa Ingabire urumva donc une petite dame providentielle comme ça watuguye hejuru aragenda akora bya bindi yakoze ibirya yavuze agira courage yo kuvuga birya bintu arabifungirwa ndetse wenda ashobora no kuzapfira muri gereza cyangwa akavamo abaye ikimuga nyuma yaho tuza kubona umuntu w'umututsi Dr Ametsi witwa Rudasingwa Theogene umujene cyangwa majoro wavuye mu nkotanyi arahaguruka agenda arapfukama asaba imbabazi abanyarwanda avuga ati ndicuza impamvu nagiye muri kiriya kintu ikintu cyagiriye nabi umuryango nyarwanda ati nkaba nakigizemo uruhare mbisabira imbabazi urumva ndetse aravuga ati guhera ubu nonaha imyaka nsigaje kubaho ndashaka kuzayimara ndwanira ko buriya butegetsi buhirima ya system ikavaho ndetse ahita ashinga ino komisiyo yitwa Rwanda Truth Commission n'undi mututsi nawe nagiye kwibagirwa twamusonera bagira ubwo butwari kuvuga bati turashaka n'icyo platforme abanyarwanda bazaza tukavuga kuri duhere kuri twebwe kuri kwabaye hariya ko ati nitwe tubizi kurusha abandi tukavuga kuri kwabaye hariya bikazafasha abantu kwiyunga no kwava no kujya imbere gutera imbere urumva Rudasingwa akora icyo kintu na Musone ndetse bahita bavuga bati twebwe
dufashe nka risike wenda bazaturege revisionisme dufashe risike yo kwemeza kuko twabihagazeho nuko habaye jenoside y'abahutu urumva Rudasingwa arangije duko umva nuko butware afata duko ubirwa muhiga ngo bamwice ku isi yose muri Amerika uwitwa arangije haza umuntu w'umusore na groupe nuko uwari we emblématique wamenyekanye cyane witwa Kizito yari muri groupe y'undi muntu witwa niyo mugabo witwa Cassien nta muhanga ndetse n'uwitwa Gilbert mwene data icyo gihe nawe yari muri iyo mouvance cyo nakwita mouvance donc ni abantu b'abatutsi na Diane Rwigara Diane ndamugeraho ntabwo we yari muri iyo mouvance iyo uko ndavuga ibyo nzikwa donc iyi mouvance ibyo nabaga mu Rwanda mouvance icyo gihe na Sankara yarayirimo yakigamije abantu bakandi bakiri bato b'abatutsi b'abarescapé bahagurutse bakavuga ati bakoresha moyo bashobora ko hariya n'ahantu hagoye urumva bavuga bati ibi bintu birakabije hari akarengane gakabije kagirirwa n'abantu b'abahutu nabo bapfushije twifuza yuko ati turabona ibi bintu bikomeje tutazagera ku bwiyo urumva umuvanse yari hari bafata iyo risque ndetse witwa Kizito we abishyira mu ndirimbo arabiririmba hari igihe tuzagana ku byerekeye la force y'indirimbo okay urumva none tugiye kubona évidemment Kizito okay Kizito arabifungirwa nawe n'ibyo by'ingabire ntituzi niba zabaho voilà nyuma haba haje uriya mukobwa w'uruzabo Diane Rwigara tuko nari kumugeraho nawe ahagaze mu Rwanda mu muriro une jeune femme nkuriya afata risque aravuga ati hano hari akarengane hano hari ubujura hari gabeji hari ibiki byose ati ubusahuzi ati ngewe je ne suis pas d'accord urumva baramufata bamushyira muri gereza ubu nawe ntituzi avec sa mama urumva nawe ntituzi niba azavamo amahoro okay ibyo birangiye byose ni muri iki gihe muri iyi myaka tugiye kuba tubona la divine providence nabyita mu gifaransa Sankara urumva uno musore nawe we abivuga noneho yafashe n'icumu arishinga ari Nyamata aravuga ati iya namakwa urumva kuba ibyo byo kuba yarashinya Nyamata nabyo n'importa ariko ngewe iki importa kushibidi c'est le discours yikoreye le discours qu'il porte ibyo byose haza évidemment uyu mugabo we ntabwo ari muto Rusesabagina ariko Rusesabagina impamvu ugira ngo mugarukeho we Rusesabagina mu mateka yavuga wabonye wagize imana akora bya sinema abona amafaranga menshi cyane yashoboraga kuba avuga ati ibintu bifangiye kubijya n'umugore wanjye ni karume tranquille nsaze n'abana banjye ariko yagize courage kuvuga ati no arahaguruka ati ngomba kugira icyo marira abanyarwanda ko bari mu kangarate nabyo ni ubutwari abantu benshi batagira cyane cyane iyo bafite ubushuti none rero hari n'izindi ntwaro nshobora kuvuga izo ntavuze zimbabazi ahangaha nagira ngo rero uvuge nti ko dusakiwe muri iyi myaka twagize imana intwari zikavuka zikiri bakiri n'abatoya amajorite twebwe rero tuhagaze twitwaye dute aha rero niho nshaka kugira ngo ngaruke kuri wa musoto w'iruhande njye mbona twitwaye nko ku musoto urumva tumeze dute imbere y'izindi ntwari twirirwa tujombora
ngo Sankara simwemera ngo mbese buriya ngo kuki yihuse ngo mbese ngo Ingabire ngo kuki ngo yagiye hari inama twari gukora ngo akagenda tutayikoze ngo ubuse ngo buriya ngo Kizito ngo ko ngo yavuze bya ngo kanyuma ngo yisubireho nyine ko atashyigikiwe binahagije nyine n'umuntu yagize faiblesse ariko ngewe ndisiri uko agifite convictions bati se uya mukobwa ashaka iki kuki yiyahura ati ni ikigori bati ubwo nyine ndavuga Diane Rwigara abandi bati donc umujyo uvuga haruguru undi ati wowe buriya Sankara nge ndabona yiha kuvuga ngo ni 2:00 nyamara ngewe ndakwisange ni 3:00 ni 3:00 kubera ko nge ndi umuhutu w'inkorokoro akaba ari umututsi ntabwo byemeye n'ubwo bwose ashaka kunyura donc ibintu undi ati uyu ni umukiga Hamada ni umukiga bije biteye undi ati ibintu nk'ibyo nibyo turimo hari amashyaka 23 adafite ideologie n'imwe igaragara ngo umuntu avuga ati jewe ndi umusocialiste wowe uri umuliberal ibitekerezo byawe singemera niwe ariko niwe nabwo kandi abantu nako bajya impaka ahubwo asanga umuntu iryo shyaka umuntu kubera ko avuka ibugaza bwo mu Mutara agashinga agashyaka akazamo abantu 8 no mu Mutara wakazajya yirirwa ku musoto ajombora agakosa Sankara ashobora gukora cyangwa agakosa association Jambo ishobora gukora bo bakora wari mu rutwo urakaza agashinga kandi ka ngenda ashaka gusaba yuko abantu kandi ibyo rero voilà ndagira ndarangiriza ngo gusubiza ikibazo cyawe ibyo ngibyo biri hano muri Occident urumva muri ibihugu bikize urumva niho cyane cyane byiganje hari amashyaka 23 hari amaradiyo abantu birwa batukana bajomborana umwe areba akantu akareba nk'akajambo wibeshya akamontane penge akakoraho ikiganiro kandi wowe wigomwe nk'amasaha 3 wenda ugira ikintu upresenta gishobora kwavansa abanyarwanda donc kubera iki abantu bari hano muri Occident bari ku musoto kubera ko bararenze nka birya by'iruhande bari déconnecté za réalité z'abantu urumva bararya amafiti menshi bakanywa jupireri nyinshi I'm sorry urumva ubwo nanjye ndi kwishyira mukora ahangaha rero ndagira ngo mbwire abo bantu mbibabwire bamenye yuko hariya mu mashyamba hari abantu bo badafite likise yo kwirirwa muri ayo hariya mu Rwanda hari abantu badashyikira revolution kubera ko ntabwo baba bafite likise yo kwirirwa muri ayo ubwo rero ndayomba bwira abo ngabo babishaka batabishaka uyu musoto wabo ntabwo uzabuza revolution kuba urumva kuko abo abayifite nini kandi bashaka ko yihuta bazirya bimare ariko iza donc s'il vous plaît ngo nyine ndagiye gusubiza ikibazo warubajije abantu nibareke gukina ko turi mu mahina hari abantu badutegezeho amakiriro benshi cyane mu Rwanda no mu mashyamba ya Kongo no muri South Africa urumva kuko no muri South Africa nta byangombwa bagira babaho muri precarité mu byo bita precarité donc mu bintu bidafashije kuba urumva ubwo rero nagira ngo sinzi niba mbashe gusubiza ikibazo cyawe je résume donc umusoto uri hano ugomba guhagarara kuko nutanahagarara ntuzabuza revolution kandi ntihazagira abantu nyuma baza kuvuga ngo ngo bise ngo ubutegetsi ngo bafashe bate ngo twebwe kandi
warabijombaga waranga gutanga uruhare rwawe ngo ngenda cyareba ngo ngenda cyategereje ngo singo buriya biragana ngo buriya ngo susi ngo buriya gusura s'il vous plaît nimureke kurengwa nimuve ku musoto wa revolution mujye muri revolution ya vrai kuko yo irahari hari n'abantu bato b'intwari nahoze mvuga haruguru bayitangiye kuko ndangirizaho revolution ntabwo ari rero kurasa gusa n'uriya Rudasingwa organiza Rwanda Tourist Commission ni revolution ikomeye cyitabire cyangwa uvuge impamvu utakitabiriye ujye kuri radiyo ubivuge ariko atari yaduka ngo nuko Rudasingwa ari umututsi ngo ngewe simwize ibyo ngibyo c'est du n'importe quoi twabonye abantu byatugejeje yari ubuti Rwanda Tourist Commission sinyemera kube XYZ raison hanyuma abantu bagimaka urumva yari uvuga sinemera yuko basaba yuko jenoside yahutu yabayeho uti dore impamvu n'abantu babigimaka ariko wijya kwandagaza intwari ngo wigujombora ahubwo cyangwa se ceceka voilà point urakoze cyane Sylvestre nzasubira inyuma usobanura inyandiko ya Colette Brackman byagaragaye ko akarere nako gashobora kuza muri mu ntambara ishobora kuba none tugasanga ari ikibazo iyi ntambara iramutse ibaye koko Kagame uhora yifuza intambara ubona azayirwa iyo ntambara azayirwana ate akandi wenda akabazo nagira ngo nkubaze ikirebana n'amacakubiri mu banyarwanda mbere baravugaga ngo abahutu n'abatutsi bahanganye ariko ubu noneho hari andi moko niba ari amoko ntabwo nzi ukuntu umuntu yabyita nakunze kubisobanura kuri radiyo ubumwe yuko umunyarwanda wese ari umunyarwanda kuko njyewe icyo numva hariya ahubwo mbere yo kugira ngo babe barize ngo ndi umunyarwanda kwa Kagame yigishe ko ngo umuntu wese yakoze icyaha ahubwo bagomba ndi umunyarwanda yari gushingira kuri bya bintu byaje mu Rwanda bavuga ko umunyarwanda wavuye i Burundi ari umujepe umugande ari umusajya uwo muri Kongo ngo ari umudubayi umutizede n'abasopeke izo kategori z'abanyarwanda urwo ruvange n'izo ntambara ujyibona atari intambara ziri zizaza mu gihugu voilà écoute en fait izo za clivage urumva nigeze kubikoraho ikiganiro cyerekeye uretse ko kitarangiye nzanagikomeza ubundi ndagira ngo nongere mvuge yuko ntabwo uzabuza abantu kugendera kuri za clivage identitaire nta hantu bitaba umuntu ikiremwa muntu
par essence ni weak ni faible urumva ikintu cya mbere kigushyira nseke urabona nkawe Esperance ukunda kuzura umututsikazi umurescate c'est normal ko iyo uri kumwe n'abatutsi b'abarescate ari wumva umeze neza uri en sécurité wumva ushobora kwisanzura ni ibintu ibyo ngibyo normal tutazavanaho kuko no ku isi hose birahari gusa ibintu byo kuvuga Kagame avuga ngo amoko ngo ayavanyeho ubwo wenda no mu magicien afite kunazabigenza ariko amoko ntazavaho n'abakiga n'abanyanduga ntibazavaho ya donc ya clivage ya regional ntizavaho ni inshyashya uvuze haruguru yakozwe n'ubutegetsi kuko n'ubutegetsi buzo bwahise ubundi izo clivage nyinshi zishyirwaho ubundi zitangira ari abategetsi bashaka ibyo bita diviser pour régner guteranya abantu kugira ngo ubone uko ubacengeramo bayobore neza iyi rero clivage uvuze haruguru y'abantu iri mu batutsi donc abavuye Uganda abavuye babita abasajya abavuye Burundi babita abajete abavuye Kongo babita abadubayi abari mu gihugu babita abasopeka etc abavuye muri Tanzania babita batize biriya byatangiye ubundi ari utuntu tw'uducezo mu mujyi wa Kigali bagitaha urumva noneho ubutegetsi bw'igitugu bitabona bati aka kantu twakagenderaho tukaba bahita babigamfurusa bakoresheje za tekinike zizwi bakoresheje ibyerekeye gutanga akazi ibyerekeye gutanga amashuri ibyerekeye gutanga za credit donc ubusumbane bagenda basumbanisha abantu bahereye kuri ziriya reference identité noneho kubera ko ubushyize ishyari mu bantu bikaranforsa l'esprit d'appartenance urumva noneho bigenda bikomeye nabaye hari imyaka 6 n'igice nagiye mbibona bigenda bikomera urumva kugeza ubwo njya narinze mpava kandi ubwo nahavuye kame mu 2010 bari bamaze imyaka 16 batashye ubundi mu myaka 16 abantu bagombye kuba bamaze nubwo bose bavuye hirya no hino bamaze guforoma une seule communauté tutsi du Rwanda bien non kurinza mpavuye tuvuye nk'ubukwe bwa nyuma nagiye ko najyaga mu makwe buri wa gatandatu hari ubukwe nyine urabizi ko ari nk'inganda ubukwe buraba cyane hariya ubukwe bwose najyagamo niba ari ubukwe bw'umuntu wavuye i Burundi nararebaga tubara abantu 500 d'abord ngasanga yarongoye umukobwa akenshi wavuye i Burundi presque 90% de chance yabaga ari umukobwa nanone wavuye i Burundi noneho ku bantu 500 batumiwe ugasanga nka 480 baravuye i Burundi bivuga iki bivuga yuko izo communauté zibaho de manière cloisonnée ntibabana umva ntibabana ntabwo babana nyuma y'imyaka ubwo nahavuye hashize 16 ngubu kandi nkeka ko bitahindutse cyane ahubwo bigenda byagaragara kubera ko justement za justice sociale ubutegetsi bugenda bushyiramo zigenda nawe zisepara abantu kurushaho alors ukambaza uti se ubwo rero icyo javuga izo clivage zaravutse zirahari ni ukuzifata uko ziri ntabwo bavuga ngo ngiye guhumiriza none nkaho zitahari ahubwo hagomba kujyaho abangaba bashaka gukora revolution nibaramuka bagize imana igatungana hagomba kujyaho noneho za mekanisme zo kurokonesa yuko ayo moko abaho kubwo burere baho izo clivage zibaho noneho hakabaho mekanisme de négocier y'imishyikirano ihoraho urumva abantu bagashyikirana nuko hano mu Bubiligi ababaro n'abafurama bahora bashyikirana buri munsi bajista bati akangaka warudukubise icenga bakabisubiza ku meza akabudukubise niko bigenda ku isi hose naho za clivage zibaho amoko azagumaho uturere tuzabaho wenda hazaza n'izindi
urumva ça c'est une dynamique ça fait partie de la dynamique de la société urumva gusa icyambere je résume icyambere nuko birokoneza ko bihari icya kabiri hagomba kujyaho mekanisme zumvikanwaho z'ukuntu izo communauté zose zirahurira ku meza y'igihugu ntihagire ucundi kandi izo mekanisme zikaba ziri clair bavuga bati par exemple bati mu ngabo z'u Rwanda urumva hagomba kubamo pourcentage runaka y'abatutsi bavuye Kongo abavuye Uganda abiyumvamo gutyo bavuye Uganda abavuye Kongo abavuye Sosi bavuye Sora hagomba kubamo pourcentage runaka z'abahutu babakika z'abahutu banyene etc en fonction oui kandi ntacyo bitwaye birashoboka ibyo bintu birashoboka iyo hari ubushake hari des hommes niyo mpamvu nahoze n'insista sur le discours icyo nita discours nubonera un homme d'état ukabona icyerekezo urumva ukabona uyu muntu ageze no ku butegetsi mbona yaganisha ariko uyu muntu ari furu ntacyo avuga ari umunyapolitiki ukabona se kanaka atekereza iki nko ku ivangwa ry'ingabo za serivisi kutuzi ko muri Afurika iyo ufite ingabo ukagira serivisi za security ni wowe ufite ubutegetsi ibyo ntabwo tugomba gukomeza gukina nabyo ukauti ivanga ry'ingabo kanaka imyaka tuvuge 10 wenda amaze akora politike yabivuze wiki ugasanga nta kintu yabivuze ikibazo n'abahutu n'abatutsi yavuze ko agiye abamutegeka ikemura ugasanga ntacyo yabivuze ubwo si rumukurikiye ubuzi ko nimugera hariya agasohora hidden agenda agasohora ya agenda ye yari yibitseho ihishe agatangira ku implementinga uzatangira se kandi gusakuza ntacyo wabubajije waramukurikiye umwirije umuha za cotisation zawe ugira gute voilà ubwo rero nicyo nashaka kugusubiza kuri icyo kibazo warubaje cyerekeza clivage ukuntu zizabajire njyewe ni proposition yanjye nkora ariko ubwo n'abandi bazakora izabo hanyuma unyemereye yego nagira ngo ngire icyo mvuga kuri ibiriya waruvuze uti abantu barabirwanya wavuga ati ibihugu byo mu karere bizajyamo gute urakoze kukibaza kuko kiramperimeta no kugerageza gukoresha uko njye mbibona ibi by'uko hari shisme hari mbese hari impaka mu bantu barwanya ubutegetsi bwa Kigali kuri biriya byiriya ntambara ndagira ngo tubanze turebe ukuntu byatangiye nka buriya hari za done hari irefe les données ni ukuvuga ibintu umuntu aheraho biba bihari noneho agafungura agakora isesengura kuba par exemple muri amashyaka ari hanze kuba amashyaka ari hanze amaze amezi imyaka irenga 10 donc ndavuga ashaje kushaka tuvuge nka RNC FDLR etc FDLR imaze imyaka 20 n'ingahe kuba ayo mashyaka amaze iyo myaka c'est une donnée kurumva kuba aya mashyaka iyo myaka amaze akora ibyo Sankarise kuvuga gusa nyine n'abandi bantu benshi bavuga ati muravuga abanyamakuru baravuga muravuga ariko se ibikorwa bizaza byari ibyo nabyo si kimidore ko nta gikorwa kigaragara gikomeye cyakozwe bo icyo twabonye nuko mu kwezi kwa 10 ejo ntabwo ashize iki uriya bita Sankara umusore umugabo w'imyaka 35 yawe yakwisungirwa arandi akubita cyane avuga ati ngewe nsohotsemo kubera ko
igihe mazemo nta bikorwa bihari kandi njyewe ndashaka ibikorwa urumva asohokamo kandi bizwi ko Sankara ndavuga abamuzi kurusha ubwo bazanyomoza wenda bizwi ko Sankara yari umusore waho muri Afudisi ubundi wari muri RNC areba Nyamwasa nk'Imana ye nkuko abandi bantu benshi bari muri RNC bamubona kubera ko Nyamwasa ari umuntu ufite experience w'umugeneral etc c'est normal ko abantu bamubona mbese nk'umuride Sankara nta moya yari afite birazi nta kintu yari umuntu uri aho tu yari umukire yari umuntu uri aho udafite ibyangombwa mbese w'umukire akubise urwo rugi ako kanya ahita ashinga RRM sibyo ibyo nabyo setense yuko yishinze vuba ako kanya ko noneho atarashira amezi nk'atanu ko byabaye mu kwa gatatu kwakurikiyeho abagiye mu mashyamba akoze alliance basinye n'abariya CNRD na PDR izo zari zimaze nazo sepaze hazard ntabwo zari zimaze igihe nazo zegeranye urumva zikoze MRCD abayinjiyemo hatarashira ukwezi mu kwezi kwa kane ibyo setenfe baba bakoze ikiganiro kuri radio ntibuka televiziyo uko ari batatu uko Sankara na Irategeka na Rusesabagina ni Pamurinda habi voilà bahita bavuga bati tugiye amagambo twarahaze tugiye gukoresha uburyo Kagame yumva bakora icyo nakwita une déclaration de guerre icyo gihe donc nabyo c'est une donnée kuko icyo kiganiro kirari ushaka kujya kuri YouTube akakiba bakirangiza kuvuga ibyo hashize nk'ukwezi kumwe kwa gatanu bano byatangiye tubona ibitero ahantu hitwa mu Bugarama bitabaye rovandike nta muntu wabyigambye ariko n'ibitero test noneho mu kwa gatandatu ahita haba ibitero bya Nyabimata MRCD irabivandika irabyigamba officiellement handikwa inyandiko Sankara isinya munsi arangije akora na declaration ku maradiyo yose hanyuma dalafune Colette Brackman yandika bya biti twavuze ubushize ntabwo mbikaruka izo zose nibyo bita data données none ubundi muri sociologie nyine iyo ufata za données nkaziya ukazishyira mu rushu donc cyo nakwita nk'akayunguruzo mbese une grille d'intelligibilité akayunguruzo kazunguza none ukareba kugira ngo wakumva ukuri kw'iyo situation ukuri kw'iyo dossier il y a timing donc nagira ngaruka kuri une donnée fondamentale yuko Sankara yari umuntu mutoya uri mu kwaha kwa Nyamwasa kandi ukennye udafite moya kuba yarakubise urugi ntabwo yari ibintu yiyongoje gutya ko donc profil ko yarameze ntabwo ari umuntu wari kwica gutya akamusa ngo yiyongoze ibyo kwiyongoza no ngo bije mu mutwe ndabiko donc yiyongoze ibyo akubita urugi irevoruke kuri Nyamwasa nangiza ahita ashinga arare izo maye nini ntazo yarafite nangiza ahita yirukira mu ishyamba amezi atatu n'imbaki atanu asinye n'abari nibangiza bahita bakora declaration donc le timing ntabwo ari hazard bivuga ngo hari abantu bafite inyungu ikomeye mu mushinga w'iriya ntambara batari Sankara bamurusha ubushobozi bamubwiye bati wowe ngwino kandi gira vuba ukora ibi n'ibi nk'uko nyine ubwo hagati barimo banashaka nyine Rusesabagina na Irategeka bati wowe jya kururiya nawe ujye kururiya mukora iki ngiki muze vuba dutangira akazi ibyo ni clair utabibona ubwo yaba ari umuntu wirebera i Nyanza
ubwo ndi gusubiza cya kibazo wambaye cyo mu karere. Colette Brackman yandika nuko bushize ntabivuze umbivuze kubikibaje yandika ko umuntu witwa General Nyamwasa Kayumba n'impunzi wa muri Afrika y'Epfo mbese akanavuga ko bamugize nka shadotiri nyine birirwa bamurasa mu gifu mu maguru aho bashitse hose nuko kumva ko nawe ari umuntu warakari nyine ugomba ntabwo ari ku musoto wa revolution nawe arashaka yuko uburyo yata Colette Brackman akandika yuko umuntu yari amaze imyaka n'imyaka ashakisha des alliances mu karere kiwacu urumva azishakisha aho no Colette Brackman agarukira ati amaze imyaka n'imyaka azishakisha. Ntabwo Colette Brackman avuga niba yarazibonye cyangwa atarazibonye, ariko iyo aba yarazibonye ubu tuba tubizi uvuga ngo iyo izo alliance yashatse iyo biba byaraciyemo tuba tubizi haba ibintu yakoze. Kuba atarabikoze ubwo ninjye uri gusesengura ibyo sanangaje kamo kuba atarabikoze byaba bishaka kuvuga yuko izo alliance zitakunze yuko alliance rero ni izihe nk'uko Colette Brackman azivuga c'est le Rwanda, Uganda, Nord Kivu, Sud Kivu na Burundi. Toni Museveni, ni Eugene Serufiri, ni Patrick Masunzu, na Nkurunziza perezida w'u Burundi. Ubu Colette Brackman abyandika avuga ko abo ngabo ari bo bari inyuma ya FLN. Donc bivuga ngo donc uwo mujenerali wundi uri muri Afrika y'Epfo nawe buriya yagerageje nkuko avuga ngo ashyize imyaka ubwo ndafite Colette Brackman nuko ashyize imyaka ageze ubwo bivuga ko abo bantu batamwemereye ku mpamvu zabo bazi bo bakajya gushaka Sankara na Irategeka na Rusesabagina. Keni ukunguko mbyaniza nkurikije redone nkakugira n'iriya timing ubona ko byihuse cyane mu mezi atarenze 8 hakaba biratanye urumva. Donc kuko na Rusesabagina ubwe nubwo mvuga ngo navuze ko afite udufaranga yakoreye mu masinema wenda ariko ntabwo afite mu ezo gukora intambara. Irategeka nawe ubwe ni disida wo muri FDL ntabwo ari umuntu twavuga ngo yicaye hariya ahita avuga ati ngiye gutera nta mwa yari afite cyane ko FDL yacitsemo kabiri. Aho bigaragara yuko bo hari biriya bihugu navuze mu rwego rwa geopolitike ubushize bishaka gukuraho Kagame noneho bikaba byariyadireshye kuri abo banyarwanda nabo nk'abantu b'abarevolutionneri bagahita bafata opportunity bagafata iyo kazi nk'uko na inkotanyi nazo muri za 80 na kangahe ba Professor Konyerere na Museveni n'abanyamerika n'abongereza wenda na president wundi icyo gihe bashaka kuraho Habyarimana nabo basirisa opportunity barava niko bigenda. Abantu bimenye ntago biba ari ibintu bindi byo mu kirere c'est intambara z'ubu ngubu nuko zikorwa muri Afrika yewe no muri za Moyen-Orient niko zikorwa. Voilà nizeye yuko wenda bisubize madame ngerageje gusubiza ikibazo babajije bikaba wenda n'abantu bakumva bizabafasha kureklera ibintu bimwe na bimwe bamwe bibaza kwa wenda hari icyo nagira ngo usobanure neza ne ubone iyo ntambara Kagame azayirwana ate. Uburyo Kagame azayirwana kuri jewe mbona atazayirwana mbona azagerageza ayitsindwe
numva uti gute icya mbere ubushize numva twarabiganiye Kagame nta ngabo afite numva we nta ngabo afite zishobora kurwanira igihugu kuko ntabwo ari igihugu kizaba gitewe n'abanyarwanda bafite ibibazo n'iby'iziriya ngabo zifite urumva ni wowe wahoze wivugira sinzi ubushize uti ntibahembwa harimo abantu bavuye mu ngabo bahora babivuga aba ba Marara n'abandi benshi akarengane kari muri ziriya ngabo urumva nuko kuzamura bisaba yuko uba ubuse reka nkwibaze nk'ikibazo kimwe madamu kuri umuresikape w'umututsikazi kuzi yuko ibyo twabihagazeho njye nawe twese turabizi n'abandi banyarwanda ukuntu abaresikape binjiye mu ngabo z'inkotanyi ndetse babarizwa mubize cyane muri izo ngabo mubize cyane ubu ngubu wumva ari normal yuko nyuma y'imyaka 24 nta mujenerali n'umwe w'umuresikape uri muri ziriya ngabo wumva normal ubwo niwe ndi kubaza madamu udasubiza ntacyo narenza okay donc ce n'est pas normal none se ukeka yuko abasirikare b'abaresikape bari mu ziriya ngabo babyishimiye ariko umenya nta n'umuhutu w'umujenerali umuhutu w'umujenerali ubwo ni rwarakabije nyine w'umuhutu do serivisi bagiye kuvana kugira ngo ubwo wenda baramukiza voilà ubwo wenda wavuga uti abahutu wenda ntabwo binjiye mu ngabo cyane za FPR icyo gihe ariko imagine nk'umuntu winjiye mu ngabo za FPR hashize imyaka 24 donc muri nona tuvuge muri nona urumva muri nona 28 wazinjiyemo ari nka humaniste abandi bari abayiringira bari batazi barabonaga inyuguti ya I bagahita biruka kuko no gapoint kamere na batangiye gardienne intambara irangiye to fata nk'umuntu winjiyemo tuvuge nk'uruziriza we koko yinjiyemo ari humaniste ubu akaba yarakirimo n'urugero akaba yarakirimo akaba kiri lieutenant iringira ari generali wa marshal n'ibindi byose nize yandi mapete wenda arenga hejuru nazi ubwo se cyangwa izo ngabo zimeze gute urumva niyo contradiction fondamentale none se ibindi ubwo ndi kuvuga ibyo abazi barimo batubwira ubu umva normal yuko ingabo ko tuzi ubundi irashinga burubwo ziyoborwa ari normal yuko ingabo ziyoborwa na DMI ukaba tuvuga uri umujenerali ufite division uhagarariye ibihumbi 3 ibihumbi 4,500 by'abasirikare ariko wowe ntumenye ibintu bibera ahubwo abahungu b'abaserjana n'abakaporo n'iki baba bo muri DMI akaba ari bo bazi ibibera muri division yawe ari bo mbese kitire les ficelles ubwo se ubwo rumva izo ngabo ari ingabo hanyuma abo bahanganye rero abo bahanganye bameze abo bahanganye bo ni nayo mpamvu abantu bibaza ngo ariko ngo se ko bitinda biratinda kubera iki kubera ko ingabo za Sankara zo ni ingabo agomba kubanza guforma ntabwo ari za zindi yavugije ifirimbi ngo abatutsi nimuze ngo tujye kwica abahutu ibyo biroroha ni facile mobilisation nk'iyo ngiyo yoroha nk'uko nahoze mvuga haruguru ko ikintu umuntu ari faible ubundi ibyo ni ibintu byoroha cyane kumubiriza uti abakiga muze tujye kwica abanyarwanda ubu rero Sankara iyo rikse ntayafite kuko bafite ingabo zirimo abantu b'abahutu bo mu nduga bo muri noro abatutsi abarescate tout ce que tu veux byose barimo we rero kugira ngo amobilize bimusaba akazi gakomeye ko gukora education politique
urumva education politique nk'iyo Che Guevara akora berezoma ko ari numvise ngo ni umugevariste nyine Sankara ça tombe bien ariko we afite akazi donc ingabo zabo akazi ya formation politique nukuvuga ngo ziriya ngabo zizaba ziri forme politiquement idéologiquement zizi icyo zirwanira none zihanganye n'ingabo zavugijwe firimbi muri recrutement ethnique n'ibintu nk'ibyo kandi ziri divise ko ya contradiction navuze haruguru ziriya ntabwo zishobora kurwana niyo mpamvu nyine abanyamerika bo baba babizi niyo mpamvu bari hari ariko abanyamerika bo baje gucunga inyungu zabo babonye Sankara uzaseva inyungu zabo biterwa nuko azanegosiya cyangwa nabo barusesa bagina bo ikote barihindukiza vuba cyane abazungu ngira ngo ibyo urabizi aba ari byo nk'igihe Tuko rero kuyansubiza ikibazo warubajije ntabwo Kagame ashobora gutsindira ya ntambara ahubwo hari umuntu uzubwenge cyangwa nk'abantu bamugira inama ngo nizerekane yuko afite abasaza b'abasaje bamugira inama ba Rutaremara n'aba Mugesera n'aba Mpyisi n'abandi bantu ngewe buriya ndi perezida ndiwe nabo ngabo najya ngisha inama abantu nk'abo bazi u Rwanda ahita amubwira agahita ashyiraho aka kanya komisiyo yo gushakisha uburyo abantu ba negosiye amahoro sibyo naho ntambara yo icyo ashobora gukora ni ukurashya imigeri kuko cyakora imigeri azarashyayo izadukoraho azapfa abantu benshi cyane nayirashye maremare mu kurashya imigeri ashobora kuzapfa abantu benshi ariko ntacyo bizamumarira ahubwo bizatuma ashyira mu kangaratete wenda n'abana yabyaye ashyira mu kangaratete umuryango we nyuma etc nyamara kandi yashoboraga azaba yaburije indege ze u Rwanda rugufi nirwo ruzagira ibibazo indege ze nibazurira bakaza gutera igikarito bazagiterura bate batarimenyerera yarabazigamiye da ariko nabo Enfin, icyo twashaka kuvuga icyo nashaka kuvuga ni ngicyo ndabona nka ibyo ubushize narabivuze ibyo kuvuga ngo twebwe abantu udukatsi ngo tuzarwana la guerre du Kippour ngo nka Israeli ibyo bintu rwose ibyo bintu ntabwo ari umuco wa kinyarwanda rega ubundi ibintu byo kwigomfura cyati ntabwo byaga niyo mpamvu navuga ngo arebe bari abasaza umuntu acisha bugufi tubitega amaso inzo ni inama bagirwa donc umuntu acisha bugufi kuko amahina yarahari vraiment keretse umuntu udafite amaso nta gitangaza kizaba nta gitangaza kizaba franchement ntacyo voilà nibyo rero Sylvestre urakoze ngira ngo ikiganiro naha twagicumbikira ndagira ngo usoze ugira icyo ubwira abanyarwanda nta kintu usorezaho ni ibyo ngibyo nyine ariko hari icyo nabwira Kameme intore abo bita intore intore rwose amateka y'u Rwanda koko yisubiramo pe intore byatangiye tuzi ko ari ibikino nk'uko mbese namwe muri ukazitangira nacyo twari tuzi ko ari ibikino kandi abo yose aba ari amazina meza none ndabona bitangiye gufata intera ikomeye aza ari amazina meza bakayasiga icyasha bitangiye gufata intera ikomeye nk'ubu baravuga yuko ni imibare yabo batanze ejo bundi yuko ku cyiciro cya 11 baherutse gukurutira nyine cy'intore zagiye kwiga ibya gisirikare ngo noneho bongeyemo no kuneka n'iki bamaze kuba 3169 bumva bamaze gukora izo formation nkuko ibataziza bahuriye n'ingabo kuko ingabo zo ziri ukwazo abo ni abantu ngira ngo nimute ko ari abantu bava mu hari abakozi abandi n'abanyeshuri abandi n'abantu
bava mu Bubiligi hano ku Gikarito bakajya gukora biriya bakagaruka. Donc ni abantu bo muri societe bajya guforoma kuri abanyiza bakabinjecta muri societe nka byandi by'intera. Alors imagine muri crise y'intambara ibintu bashobora kuzakora. Aho nagira ngo franchement ngiye mbakorere NAPL abo bantu b'intore bibuka ibyo twaciyemo bamenye ko ari abanyarwanda banarebi intera hamwe nubwo zamaze abatutsi zikamara n'abahutu ba modere n'iki ibyazibayeho nazo nyuma yaho sibyo babirebe. Wala mada urakoze reka turangiriza hajya. Ndagushimiye cyane, nshimiye n'umva radiyo umwe. Mu gusoza nkabasaba rwose nanjye nunge mu rya Silvestre munyarwanda ufata amafaranga nguje kuroga mugenzi wawe, nguje kwica mugenzi wawe, ngugiye kumubeshyera. Amateka agenda yisubiramo, kwitwa intera hamwe ni igisebo n'umuntu bavuze ngo ni intera hamwe uri mwese yakwica. Mu minsi itaha rero umuntu wazajya bavuga ngo ni intore nawe bizabe kimwe n'intera hamwe. Mushatse mwakwitonda ruriya abandi rutabibagiwe. Ndashimira abumva radiyo ubumwe n'abanyarwanda bose bari badukurikiye, mwese mugire umugoroba mwiza.